Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, cyubahiro n'ikibi cy'Imana ibihe byose, izina ry'Imana yacu ryamamare mu ijuru no mu isi. Ndagusuhuje, mwifurije amahoro y'Imana, mwifurije umugisha w'Imana. Byuka urabagirane kuko umucyo wawuje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa kabiri, tariki ni 14 z'ukwezi kwa kane, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane y'uyu munsi, nkuzaniye ubuhanuzi, nkuzaniye inkuru nziza. Imana intumye kukubwira ngo witinya. Hari ibintu bimaze iminsi bigutinyisha, ubuzima urimo burakanganye, ubuzima urimo buragutinyishije, abantu bamaze iminsi bagutinyisha, abantu bamaze iminsi bagukanga, ariko Imana intumye kukubwira ngo witinya. Haleluya! Witinya ibyo ureba imbere y'amaso yawe bye kugutera ubwoba. Imana iravuze ngo witinya. Uyu munsi ni umunsi Imana intumye kuvugana nawe ngo ibyo ureba nk'imisozi, Imana ibihinduye amataba, byihaye ijambo ku buzima bwawe, Imana ibyambuye ijambo. Hari ibintu byaguhagurukiye ariko Imana irabyicaje. Imana intumye kukubwira ngo witinya. Ufite ikibazo cy'ideni rikuremereye ariko witinya. Ufite ikibazo cy'uburwayi bugutinzeho pe, bugutinzeho, ariko Imana iravuze ngo witinya, witinya. Niko Imana intumye kukubwira, niko Imana intumye ngo mpanurire ubuzima bwawe, nkubwire ngo witinya. Umaze igihe kinini utegereje ubukwe, ndetse wagiye ugiramo n'ibibazo, upfusha ubukwe, urabengwa, ugira icyangiro, ndetse ugira n'igisuzuguriro, ariko Imana intumye kukubwira ngo witinya. Urugo rwawe rurimo intambara, urugo rwawe Satani araruhagurukiye, Satani ararurwanyije mu buryo bukomeye cyane, ariko Imana intumye kukubwira ngo witinya. Witinya, niko Imana intumye kuvugana nawe, wowe urembejwe unanijwe n'imiruho, unanijwe n'imbaraga z'abarozi. Murozi yaguteye ubwoba agera n'ubwo akwibwirira ngo ntabwo uzamubanaho, aravuga ngo ntuzigere ugira amahoro, aragukangakanga, agutera ubwoba nk'ubw'umwami w'Abashuri, aragutera ubwoba, ariko Imana iravuze ngo witinya. Ziratontoma ariko ziraziritse, witinya. None turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva, ibice byaho ni 14. Turasoma duhereye ku murongo wa 13. Haranditse ngo Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Haleluya! Mose ngabwira abantu ati mwitinya, mwihagararire gusa. Umuririmbyi yavuze ngo gusenga ni ubundi buzima, gusenga ni imibereho. Gusenga, umukiranutsi w'Imana afite agaciro, kandi reka nkubwire, sengesho wasenze ryageze imbere y'Imana. Cya gihe wiyirizaga, Imana yarabyanditse kandi byakoze ku mutima w'Imana. Cya gihe wajyaga mu rusengero ukabyinira Imana, cya gihe watangaga amaturo, bya bindi byakozwe ku mutima w'Imana, kandi Imana yarabyanditse. Ibyo ngibyo wakoze nibyo bigiye kongera kukugarukira. Imana yakumenya amazina kera, iyo yakumenya amazina kera rero iravuze ngo witinya. Haleluya! Iravuze ngo witinya, wowe ihagararire gusa, ngo urebe agakiza Uwiteka ari bukuzanire uyu munsi. Uyu munsi kuwa kabiri ni umunsi Imana iteye ubwoba ibyari biguteye ubwoba. Uwiteka uyu munsi aratitiza abanzi bawe. Uyu munsi Uwiteka aravuze ngo witinya.
uyu munsi Uwiteka avuze ngo witinya mama, ngo wihagararire gusa. Birashoboka ko wari urwaye, wari ubabaye, wari ufite ikibazo kikuremereye, ariko noneho ihagararire gusa, Uwiteka ari bukurwanirire. Imana y'ubwayo uyu munsi iramanutse kurwana. Imana iravuze ngo witinye, imanuwe no kukurwanirira. Haleluya! Nushaka uzamurira Imana icyubahiro, none havuga ngo shimwa Mana kundwaniriye. None habwira Imana uti Mana ngushimiye ubutabazi bwawe. Shima Imana, iki nicyo gihe cyo gushima Imana. Ni igihe cyo gukurira Imana ubwatsi, kuko yo iravuze ngo witinya. Iravuze ngo witinya, yo imanuwe no kukurwanirira. Rero shima Imana, reka imibare myinshi, reka kwibaza ngo ntinze mu butayu Mana, ngo urabona ngo oya. Imana iravuze ngo ihagararire gusa. Hagarara wowe. Hari poroje washakaga gutangira, wari ufite ubwoba bw'uburyo uri bubone kapito, bw'uburyo uri bubone umuterankunga. Imana iravuze ngo ihagararire gusa. Imana iguteye inkunga, iravuze ngo ihagararire gusa. Imana iragusapotinze, iravuze ngo ihagararire gusa. Imana ihagararanye nawe, iravuze ngo ihagararire gusa. Uwiteka aguteye inkunga, iyo proje igiye kuraninga. Hari akazi washakaga gusaba, wibazaga ngo mbese aka kazi nakageramo, aka kazi se byakunda gute ntafite umuntu unsunika? Oya, wowe ihagararire gusa. Genda udepoze gusa, ubundi Uwiteka ureka kuvuganire, ureka Uwiteka kuvuganire. Reka uyu munsi Uwiteka kuvuganire, reka uyu munsi Uwiteka gukorera imirimo n'ibitangaza. Ngo kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Haleluya! Imana ishimwe. Ngo Abanyegiputa, intambara zose umaze igihe urwana, intambara zose zimaze iminsi ziguhagaze imbere, izo ntambara ntabwo uzongera kuzibona ukundi. Izo ntambara ntabwo uzongera kuzibona, ntizizongera kugaruka ku buzima bwawe. Izo ntambara ntizizongera kugaruka, izo ntambara ntabwo zizongera kugaruka ku buzima bwawe. Uwiteka Nyiringabo ari bukurwanirire, Uwiteka ari bukurwanirire, nawe wicecekere, ari bukurwanirire. Abanyegiputa wabonye, izo ndwara umaranye iminsi, ubwo bukene umaranye iminsi, icyo gisuzuguriro umaranye iminsi, ntabwo uzongera kukibona ukundi. Uwiteka arakurwaniriye. Wowe icyo ukora icecekere, wowe icyo ukora humura, Uwiteka arakurwaniriye. Icecekere icecekere. Imana iravuze ngo icecekere, iraje kurwanira. Ntabwo uzongera kubona Farawo, ntuzongera kubona ibibazo, ntuzongera kubona amakuba. Uyu munsi ntuzongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bukurwanirire, nawe wicecekere. Haleluya! Uwiteka ari bukurwanirire, icecekere. Wowe icecekere, we gusa iturize, ibyo byonyine iturize. Uwiteka ari buze kukurwanirira, nawe wicecekere. Ariko Imana y'amahoro ishimwe, uyu munsi icecekere, Uwiteka arakurwanira. Intambara zirashize. Haleluya! Haleluya! None hamanuka muri komenti wandikemo ngo intambara zirashize. None hamanuka muri komenti wandikemo ngo abanzi banjye barashize. Genda wandike muri komenti ngo amarira arashize. Ibibazo, amarira, intambara, agahinda, ibigeragezo byose birashize. Uwiteka arakurwaniriye, nawe wicecekere mu izina rya Yesu. Amen. Mana ndagushima, kuri Imana igira neza, uri Imana y'imbaraga, Imana y'ubutware n'ubushobozi, Imana yera kandi igakiranuka, Imana yo kwiringirwa, Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Haleluya! Uravuze ngo abantu nibicecekere bitinya, uravuze ngo abantu be gutinya ibirumbaraye biri imbere y'ubuzima bwabo, be gutinya imisozi bari imbere irarumbaraye, ariko bahumure, uri ku ngoma, ngo ugiye kurwanirira abantu bawe. Ndagusabye Mana, rwanirira buri muntu wese warunkurikiye, rwanirira umumama warunkurikiye, murwanirire Mana. Intambara yari afite zose
uzimurwanirire. Ibigeragezo yari afite byose ubimurwanirire Mana, ibibazo yari afite byose ubimurwanirire Mana, umwihishurire kandi umwigaragarize, umwihishurire kandi umwitamurure Mana, umuhereze ubuzima, umuhereze umugisha, umuhereze imbaraga, umuhereze ubutware Mana, igitinyiro cyawe no gukomera kwawe ibyo biboneke kuri we Mana, mu izina rya Yesu. Uyu muntu umuremera ubuzima bushya kandi umuremera amashimwe Mana, nyemerera abarozi bari bari imbere ye ntazongere kubabona ukundi, ubushomeri ntazongere kububona ukundi, ubukene ntazongere kububona ukundi, amadeni ntazongere kuyabona ukundi, byose birangira uyu munsi kuko urabivuze Mana. Urakoze kuko uzi ibikomeye, urakoze ko wubatse ingo, urakoze ko utanze amahoro, urakoze ko utanze ubuzima. Icyubahiro n'ikibi cyawe urakoze Kristo, amen. Mana, iguhereze umugisha ugiye gufatira isengesho risheyaringa abantu 5, ryoherereza abantu 5, ukiboherereza abantu 5 ubasheyarinze. Imana iguhereze umugisha, ucyumvira isengesho risheyaringa abantu 5, ukiribaha Imana iguha umugisha, Imana iha umugisha izina rya, Imana iha umugisha ibiganza byawe. Kora subscribe niba utarayikora, kora share ku bantu 5. Ayiwe, ndumva umugisha ugiye kugaragara ku buzima bwawe, wowe ugiye gufatanya nanjye kwamamaza ubu butumwa bwiza, busheyaringe bugere mu ngune enye zose z'isi, maze izina ry'Imana yacu ryamamara. Kanda like, comment yawe ni ingenzi, ni ukuri ndabakunda cyane. Ntimukabure ku mwuka wera, ntimukabura amata mu ijuru iwacu zirakamwa. Byukura bagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.